abantu cumi n'umwe bo mu karere ka gasabo bishwi n'ubwandikiro bw'ibigori bwabagwiriye mu cyumweru gishize barashyinguwe mu muhango witabiriwe n'abayobozi muri guverinema no mu nzego z'ibanze ni igikorwa cyabaye kuri iki cyumweru rusororu mu karere ka gasabo mu gitondo cyo kuwa gatatu gashyantare nibwo abantu cmiumwe bapfuye abandi basaga roitau barakomereka ubwoubwandikiro bwa koperative duharanira ubukire gasagara mu karere ka gasabo bwabagwiraga icyo gihe guverinoma y'u rwanda yohereje ubutumwa bwo kwihanganisha imiryango ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru rusororo nibwo habaye umuhango wo gushyingura bishwe n'iyi mpanuka umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ingabire ya sumte yahagarariye guverinoma y'u rwanda mu gufata mu mugongo imiryango yabo mu ijambo rye yihanganishije imiryango yabuza bayo n'ifite abakomerekeye muri iyo mpanuka ababwira ko guverinoma y'u rwanda yifatanyije nabo mu kababaro kandi zakomeza kubaba hafi nk'uko yabitangiye yavuze ko mu izina rya leta y'u rwanda baje kubakomeza no kubafata mu mugongo abwira ko batakaje abavandimwe abana ababyeyi ariko bagomba kumva ko nabo bababaye kuko n'igihugu cyatakaje abantu bacyo yavuze ko aba bavandimwe bitahiye ariko bashyize umurage mwiza umurage w'umurimo ubwiye impanuka yari imaze kuba minisitiri w'intebe dr edouard ngirente yasohoye itangazo avuga ko guverinoma y'u rwanda yihanganishije ababuriya babo muri iyo mpanuka avuze ko abakomeretse bajyanywe kwa muganga ubu barimo kwitabwaho avuga ko guverinoma iratanga ubufasha bukenewe ku miryango yabuze ababo no kubakomerekeye muri iyi mpanuka guverinoma kandi yijeje ko hagiye kongerwa imbaraga mu ngamba zo gukurikirana ireme ry'imyubakire kugira ngo impanuka nk'izi zirindwe polisi y'u rwanda yerekana hafashimana usito uzwi nka Yusuf ukekwaho uruhare mu kwica abantu batandukanye muri kigali abaciye imitwe mu gihe cy'amezi abiri guhera mu kuboza umwaka ushize hafashe imana yafashwe amaze kwica abantu bane barimo babiri y'ishyu aciye imitwe iperereza ry'ibanze ryerekana ko hafashe imana w'imyaka mirongo itatu n'ine kwica aciye abantu imitwe aribwo buryo yakoreshaga kugira ngo abone uko atobora inzu z'abantu agiye kwiba uyu mugabo ukomoka mu karere ka ngororero yinjiye mu mujyi wa kigali mu bihumbi bibiri n'umunani atangira ubujura mu bihumbi bibiri a 1umi kabiri akaba yarigeze no gufungwa mu gihe cy'imyaka ibirazira ubujura uyu zwi nka yusufu yafashwe nyuma y'ubwicanyi bw'abantu bane ndetse n'abandi babiri bakomerekejwe mu duce dutandukanye tw'ikigali aho babiri bishwe mu buryo bw'ubugome baciwe imitwe ubwo bwicanyi bw'ubugome bwakozwe hagati ya tariki ya kmya2 na zirindwi ukuboza umwaka ushize na tariki 3 umutaramu y'umwaka iperereza ryakozwe n'inzego z'umutekano ryaje gufata yafashe imana wusto ariya siyusufu akekwaho kugira uruhare mu rupfu rw'uwitwa nshimiyimana lewonse byaje kugaragara ko ukekwa yariyererwa nyanya kwigendera abantu hafashe imana akekwaho kwica bose yagiye abica akoresheje umuhoro yanemeye ko ari we wagerageje kwica abazamu babiri mu murenge wa nyarugunga ariko baza kujyanwa ku bitaro bya kanombe yavuze ko uburyo yakoreshaga mu kwiba kwe ari ugutungura abazamu basinziriye akabica kugira ngo abone uko yiba uyu kandi yitangaje ko yari afite umugambi wo kwica abantu mirongo ine bose hamwe mu mpera z'icyumweru dusoje ku bufatanye bwa mizere ko ya oruganayizeshoni na minisiteri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu mu karere ka gicumbi hatangijwe ubukangurambaga bwo kumenyekanisha no kwita ku bibazo byo mu mutwe bifite inkomoko kuri jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda mu 1994 ni ubukangurambaga bwatangirijwe mu karere ka gicumbi mu murenge wa ruvune mu kagari ka gashirira aho abaturage babanje kwigishwa no kuganirizwa ku bibazo byo mu mutwe n'ingaruka zabyo mizero irene umuyobozi nshingobikorwa wa mizero kar organization arasobanura impamvu y'ubu bukangurambaga uyu munsi twakoreye ubukangurambaga hano mu karere ka gicumbi ubukangurambaga bugamije kumenyekanisha ibibazo byo mu mutwe no kwita ku bibazo byo mu mutwe birumvikana kubivura cyane cyane ibibazo bifite inkomoko kuri jenoside yakorewe abatutsi by'umwihariko tugafasha n'abarokotse batishoboye bagihura n'ibibazo bitandukanye kugira ngo tubafashe muri rwa rugendo tubasindagize ariko nanone iyo dukora ubukangurambaga nk'ubu ngubu tuba tubwira abantu yuko ikibazo ibibazo byo mu mutwe atari iby'abato gusa ntabwo ari iby'abakuze ahubwo twabonye yuko ibibazo byo mu mutwe ari ibya buri wese byagira kuri buri wese kandi buri wese abigizemo uruhare twabasha kubihashya kuko twabonye yuko kubihashya bishoboka kunza na sitazi perezida wayibuka mu karere ka gicumbi yemeza ko abarakotse jenoside yakorewe abatutsi bugarijwe n'ibibazo byo mu mutwe bityo ko bari bakwiriye ubufasha koko ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe mu rero cyane cyane abarakotse jenoside bagaragaza ibibazo bitandukanye bagiye babigaragaza mu gihe turimo hariya ariko ubyiganje cyane ubona arimo kwiheba gucika intege kudakora akazi umurongo yakarangiza gukora ikibazo afite kwivuza kenshi bidasoboka hari n'ibibera mu rugo ugasanga nta mbaraga afite kubera gukwiheba no kugira ibibazo byinshi bitandukanye hari abo tugenda tubona ugasanga rimwe yagiye mu businzi ugasanga amashuri yaramunaniye bitewe n'ibibazo yagiye byo muri jenoside ubona rero abantu bose muri rusange bakeneye ubuvugizi kugira ngo umushinga ugiye gukora inanga ngaha uzabafashe kugira ngo bazasohokemo barimo bazamuke ubasha gukora ibikorwa nk'ibyo banyarwanda bose bose bakora ubera parofe umuyobozi w'akarere ka gicumbi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu avuga ko ubu bukangurambaga bwatangijwe muri aka karere buzafasha cyane abaturage kuko ibibazo byo mu mutwe usanga bibangamira iterambere ryabo abaturage ba hano wenda navuga yuko harimo abacitse ku icumu bagiye bagira ibibazo by'ihungabana by'umwihariko muri ruvune kimwe no mu yindi mirenge rero ababigaragaza gatwumva bizababera imbarutso yo kubona gukira cyane cyane ko harimo abaganga bazabegera by'umwihariko buri wese ku giti cye bakamenya ikibazo cye hakabaho uburyo bwo kubaganiriza hanyuma buri wese agatangira urugendo rwo gukira urugendo rw'isana miti imibare itangazwa n'inzego z'ubuzima yo mu bihumbi bibiri na cumi n'umunani igaragaza ko imibare iri hejuru ku bibazo byo mu mutwe cyane cyane ibifitanye isano na jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na kane aho ku barokotse iyi jenoside makumyabiri na barindwi n'ibice icyenda ku ijana bafite ihungabana mirongo itatu na batanu ku ijana bafite agahinda gakabije naho makumyabiri na batandatu ku ijana bakaba bafite ubwoba bukabije leta ya repubulika iharanira demokarasi ya kongo yemeye kuganira n'umutwe w'imventuruwa mu gihe ku rundi ruhande uwo mutwe nawe wasabwe kurambika intwaro hasi uyu ni umwe mu myanzuro yafatiwe mu nama y'abakuru b'ibihugu bya Afurika y'iburasirazuba yabereye i bujumbura kuri uyu wa gatandatu tariki enye gashya ntarenshi Manase umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga mu rwanda mu kiganiro yahaye igihe dukesha inkuru yavuze ko abakuru b'ibihugu by'akarere bashyize imbere ibiganiro kuko ariyo nzira nziza kandi ishoboka kugira ngo intambara hagati y'ingabo za kongo na emu ihagarare nubwo mu biganiro by'abakuru b'ibihugu hemejwe ko inzira y'ibiganiro yikoreshwa hari amashusho ya perezida chisekedi yashyizwe hanze arimo aganira na general major jeff nyaga uyobora ingabo z'umuryango wa afurika y'uburasirazuba zoherejwe muri congo muri aya mashusho perezida chisekedi ababwira anyaga ko icyoabo bashaka ari uko ingo abayoboye zibafasha guhashya mventru porofeser nchuti manase yavuze ko mu biganiro ntabyo kurwanya mvetra byigeze bivugwa cyangwa ngo bifatweho umwanzuro imyanzuro yafatiye ubujumbura yaje yunganire yafatiye ruwanda murangora mu gushyinga umwaka ushize yasabaga impande zombi kuganira no guhagarika imirwano icyo gihe umutwe 23 wasabwe gusubira inyuma mu duce wafashe kugira ngo wemererwe ibiganiro ndetse kugezamo kwezi gushize uwo mutwe wari umaze kuva mu duce dutandukanye uhasigira ingabo z'umuryango wa afurika y'uburasirazuba icyakora ingabo za leta ya Kongo na mventrua bamaze iminsi barwana aho uwo mutwe uvuga ko uburi kwirwanaho no kurengera bene wabo bavuga ikinyarwanda bagabwaho baga ibitero n'ingabo za leta mu bindi byavugiye ubujumbura harimo gucyura imitwe yitwaje intwaro ikomoka mu mahanga ikorera ku butaka bwa kongo irimo FDL yagiye ivugwaho kenshi gufatanya n'ingabo za leta y'icyo gihugu umunsi w'ejo ku cyumweru no mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere mu duce tumwe tw'umujyi wa goma urubyiruko rwongeye kwigabiza imihanda rusaba ingabo z'ibihugu by'akarere kurwanya umutwe w'imventura cyangwa se zikava muri congo iyi myigaragara mu gihe yatangiye ku wa gatanu yubakwa ku wa gatandatu ikomeza ku cyumweru ndetse n'uyu munsi nko ku bamwe mu batuye goma babibwiye bibisi bamwe mu bagize sociyete civili igoma basabye abaturage guhagarika ibikorwa byose bakitabira imyigaragambyo ikomeye kurushaho guhera kuri uyu wa mbere abandi ariko bo bakaba bashishikarizwa kutazayitabira iyi e myigaragambyo irimo kuba mu gihe umwe mu myanzuro y'inama y'abakuru b'ibihugu yabereye ibujumbura kuwa gatandatu yasabye ibihugu byose bizatanga ingabo muri uriya mutwe guhita bizohereza na kongo guhita ifasha uganda na sudani yepfo kohereza y'izabo izi ngabo zifite inshingano zirimo kurwanya imitwe yose yitwaje intwaro mu ntara ya kivuyaruguru abaturage bakaba bagaragaza uburakari kuko izo ngabo zitarimo kurwana na, na mventra iboneka nk'umutwe ukomeye muri iki gihe kuko umaze gufata ibice bitandukanye by'iyi ntara ubuhoro buhoro, buhoro inyeshyamba za mventra zirasatira umuji wa goma ziturutse mu burengerazuba aho imirwana yo ku cyumweru gishize zigaruriye ibice bitandukanye muri teritwari ya masisi izi zivuga ko zidafite umugambi wo kwigarurira uturere ahubwo zikurikirana ingabo ziba zabateye zigamije gucecekesha imbunda aho ziri kuri uyu wa mbere tariki ya gatandatu gashyantare umutingito ufite ubukana bwa karindwi n'ibice umunani umaze guhitana abasaga ibihumbi bibiri magana atatu mu majyepfo ya turukiya no mu majyaruguru ya siriya kandi bikaba biteganywa ko umubare w'abahitanwe na ushobora kuzamuka kuko abashinzwe ubutabazi bavuga ko nubu barimo kubona abantu bagwiriwe n'ibikuta byasenywe n'uwo mutingito umwe mu baganga bakorera muri siriya yavuze ko bafite impungenge koabapfa bakomeza kwiyongera perezida wa turukiya receptayip abinyujije ku rukuta rwe rwa twitter yatangaje ko amatsinda y'abantu bashinzwe ubutabazi yahise yoherezwa muri ako gace kibasuwe noumutingito yavuze ko bafatanije baza gusohoka muri iki kiza bishoboka kandi kikarangira hangiritse bikeye